Then Harvest Presentation presents Kola Iwan Filmo Filme Eastern Eastern Production Limited Production Jali ayimo cyane in yagarutse filime bayiswede they defender bisobanura umurinzi w'aba defense babita ba defender mu cyongereza Prince Changa Teddy Changa Justin Mark production designer Gordon Chani King Changa na mazina mashinwa Tamla Keputo na mazina mashinwa Jelly ayirimo cyane yabaye producer yarahimbye Jelly Kali yani director yarayoboye uko dutangira n'imodoka yari izanye abantu bakomera bizi imodoka zigeze kajya amadarapo nanone za plaque zigaragaza imodoka z'aba diplomate hari igihe babahagarira ibihugu byabo mu mahanga cyangwa se ari abanyema cyane niko biba bimeze abantu bahagarira ibihugu byabo mu bindi bihugu bimeze bite forecast imbere murareba muti ni sawa kabisa abari kuri piscine inyuma murareba bimeze neza abandi baca abana barinzi baba bafite itumanaho my friend baravuga bakavugira mu ntoki ariko muri yebo bavugira mu ntoki maye bigenda mu matwi ni nkayanga vugira muri manyeto bigaruka muri televiziyo ukanya abayobozi barimo barashamo barakwereka abarinzi icyo bakoze filime yitwa Defender n'abarinzi cyane n'iby'umupira bakunda kuvuga ba Defender n'abarinda amazamu the Defenders bije mu mazi bahita bajya kuri ba nyakubadora abandi barinzi nyakuba byakuyobera nubwo waba uri umupimyi runaka wayoberwa n'indi ushaka kurasa baviramo kandi mu mpande zitandukanye muri piscine harimo babiri barashakamo umwe kumurasa havuyemo ibisore bine havuyemo amakipe ane ku buryo utamenya ninde bashakaga kuko bashakaga ari hakuno n'umusaza gende sa hakurino abanyamakuru baje birukanya ko babigenza bite abanyamakuru niho harimo abicanye dore filime Fatu barakade shuta murashi nundi murinzi winjiye kumba bari barinzi umugabo bose barabagiba nabi dore filime bose hafi ya bose killers in the beauty in the city abicanye mu mujyi harundi Defender winjiye abari barinzi umugabo bose barabagiba nabi nundi Defender winjiye bose bari bigize ngaba Defender dore nyuma yi kumbe imbere hari abandi baje arahindukira ibi nabyo ntabwo byizeye nukizera umwana w'umuntu ngo mpaka ari nabo ntabwo abizeye nubwo barendanye nawe arabareka bacaho bararobye arakabasa atangira gushakisha abagabo tungane zara abandi bamwegereye private conversation so if you don't mind why are you just sitting nyuma yera data we foto baraka kamera baada showa mustara bicha muri kamera yitambi wo yarinda arindi benzi yaje benzi sana wiri osa yama darapona kubwiye iryo mutuko hakurya n'indi hakuno aje kujya modoka oya urakora bicha I don't think so pinyeka ko yajamo aho kujya ngajamo yajamo ari umupujamo wenyine katsindwa bakinagamo modoka umugabo yaragiye kujyamo na yari tese n'igisasu yaramutabaye nuko abantu bakora amazina vamagambo hano can anyone in this classroom distinguish between protectors and assassins muraka kanya ari muri bimwe baje kwiga hano ninde wansobanurira itandukanye hagati y'umwicanyi n'uwari urinze handing in my resignation about now muraka kanya je nana kwegura kubera warindaga kumbe weguraga hano where in the manual does it tell you to hold a gun to the head of the mugabo wari urindishije imbunda niwe mugabo wari kuba uninze kandi ukamutunga imbunda ngo kandi ugura muninze ngo uguragena ngumu kidnapper uri umwe mu bamurindaga cyangwa uri umwe mu bamushimutaga Chang how about letting the rest of us in on what you were thinking wambwira ibyo wize n'ibyo watekerezaga ko umuntu one of the lessons that you taught us was to under certain circumstances you must be prepared to die to protect the life of the subject ndabyibuka mu magambo atwigisha baratubwiye ngo twakwiyemeza no gupfa tukarinda uwo tugomba kurinda none se buriya banamurindaga bamutungaga imbunda nanya bagiye kumufunga
aho kugira ngo mukurure abana bamuhaye amasomo. There's more to being a bodyguard than just being fast or prepared to die. Musore, hari ibindi birenze kuba bodyguard cyangwa se ibirenze no kuba witeguye gupfira urinda. It's trust. And Cyane cyane icyizere. Uriya mugabo yabuze icyizere cyawe yatangiye kumuganirira. Ariko ibyo ntacyo bivuze ko wakoze akazi kawe neza. Will I be going with the others? I think we'll be able to find a place for you. Ndashaka turakubonera hanze. But I have another assignment for you. Mufite izindi nshingano izihe In Hong Kong. muri Hong Kong. Hong Kong? Hong Kong. Doing what? Nkora iki? That is James Chong. Uriya mugabo yitwa Jing Shang. Kaifeng Group, a corporation that brings in millions in foreign money. Kandi akora mu muryango ngo winjiza za miliyoni mu mafaranga y'amanyamahanga kinjizani iwacu mu Bushinwa. Gusa ugiye kujya kumurinda muri Hong Kong, hano ari muri Beijing, ni imirwi itandukanye. You are going to be protecting that man's girlfriend. Ugiye kurinda umugore w'uriya mugabo. Uriya mugabo ni umukire cyane, umugore we rero niwe ugiye kurinda, agiye kuba bodyguard w'umwami. Hari akabati. Batangiye On the kuganira. evening of May 27th, Ku itariki 27 z'ukwa a man gatanu, was strangled to death at the Clearwater Bay Yacht Club. hari umugabo wishwe yikirwa kuri Bay Yard Club. The victim was Lu King Chu, an elderly Umuntu wishwe uwo muntu ndetse yitwaga Kim. accountant. The suspect in the murder is Chu Kwak Man, the reputed boss of the Liang Ma. Uwishwe ni Kim, uwamwishe yitwa Chu. Police believe the motive is related to a case which the CAC is working. Polisi yizera neza ngo kw'icyo kirego hari abantu benshi bashoboye kuba babona umwicanyi, gusa ngo n'uwo mukobwa arimo, uwo mukobwa waje maze akabona umuntu arimo kwica undi, uwo mukobwa ni umucuti wa mugabo. There were two additional witnesses, a sailor, Han Tai Kung, 28, and a security guard. Ngo hari uwandi ushinzwe umutekano, umuntu wigenderaga mu mazi. 2 days after the murder, Iminsi ibiri ngo bwa bwicanyi bumaze kuba, abantu bose babonye uwo mugabo arimo kwica umuntu barapfuye. Uwa mbere yapfiriye muri esanseri. Esanseri ni uko yamukubise hasi. Song Tong Ming, Umupolisi nawe wabonye uwo muntu ngo arimo gupfa, nawe yagiye nimugoroba yigire gutelefona, apfira muri telefoni. On June 1st, as Michelle Young prepared her bath, she discovered it had been rigged to electrocute her. Umukobwa witwa Michelle ngo yaragiye koga muri pisine, hanyuma atari yajya koga agapusi kamutangamo amashanyarazi aragakubita, nawe bari bamuteze agomba kwicwa. Inshingano zawe ni ukurinda uwo mukobwa. Kumbe wa mukobwa dore ugiye kurindwa niwe wari uje gushinja icyicanyi kubera gushaka gushinja ikigabo cyatanguraga n'umukobwa kugira ngo kimugirire nabi. Katururi. Charge of the investigation. Not bad. Ntabwo ari nabi. Hey, Ken, Yes. what's the matter? I gotta go get a bet down. Wait a minute. Trust me, he's number 2. He wins. Umva ngiye kujya inyuma buretse nta mpamvu. Reka tube turetse uriya mudamu arangiza gushinja, hanyuma natwe turabanza tugende. Kumbe umudamu wa bodyguard atari yava muri Beijing yarindwaga n'ibigabo byinshi cyane. Madam you, miss you. I appreciate it. Madam miss you, mwakiraga kaho abana barinzi be. Umudamu ararinzwe kubera ikigabo yenda gushinja ngo ujya kugishinja wese babenshi cyarabishe. Umudamu niwe wasigaye. Nawe cyari cyamuteza amazi mu mashanyarazi. Young, do you recognize any of these men? Madam miss you, hari n'umwe muri aba bagabo wibuka wabarisha umuntu. The dangers that are involved in identifying an accused murderer? Uzi ko ari bibi cyane uyu mugabo uramutse umushinjije ubwicanyi bwa. I see. Tell James I'm a big girl, of my own mind. Understand? But you're Ndi umuntu mukuru ntabwo ngirwa inama z'uwo ngomba gushinja cyangwa ngomba gushinjura. Icyangwa nuko ngora ikikoze. Nuri Number 2. muri kabiri niwe wica umuntu kabiri uri ufite akana nk'agahurutse nk'akarubuwe. Basi niko uriya mugabo muri aka kanya uvuze ko ari wishe umuntu, ariko ndagusabye mu rukiko ntuzabivuge ko nubivuga umenye ko madamu ya muri aho niwe unshinjije bamwita Chini. Perhaps you could take care. I see. Numvise ngo ko wagiye mu koga muri pisine uhuramo n'amashanyarazi agapusa aragakubita, ikiruta nuko wakwirinda. Yagonze igipolisi kindi kirinda. We I could arrest you right here on the street. ntabwo funga nonaha wa mujinga we. We funga umudomo wawe, uyu ni umukiriya wanjye kumba voka. Goodbye. Funga mudomo, funga mudomo, funga mudomo, funga mudomo. Abarinda umudamu baraza bakanamukanga, abagabo bari hariya baraza bakamukanga ngo niyirinde atazabashinja kumva ikigabo kuko umudamu yarakibonye. Bari hakuno n'umupolisi mugenzi we bari bari mu mikino amasaha yose. Sun Sheng. He's been trained in Beijing to be a member of an elite corps of bodyguards called the... Umuntu waje yitwa Cheng ngo kandi akaba yaratojwe muri Beijing kuba umurinzi w'akataraboneka, niwe wari winjiye mu mujyi arebe ko yaza kurinda Madame Michelle. Can't you come be here with me? Waje tukamana koko mana ni wewe nyine ntabarinzi nyene ukuntu wara paratoni yose urayohereza ngo nibaze mandinde ntago nyemera. Only it's impossible this time. Mumva We've been through it so many times. urabizi ntago byoroshye muri aka kanya. Very clear. See you later. Nakwenyamye nabeho kandi bye. Yo, hello. Yagiye kandi hello.
igikobwa nikigukupa ntukarwane nacyo gikirega gisigara kirwana na telefone aho kiri cyari mu ntambara ya Hitler. Oh, he brought in one of those big tigers. Kombe darabashinzwe kurinda mukobwa babiri hakuno ku maburusheti ibitoki bose araza kada badabageza azanye n'ibitoki byo byabindi biti ntuza babyita gukijyandigeze amaburuteti kayanagaho ngaho kandi nabo bakabijyaho n'udutoki duhene tuba duhari ako kanya naza bodyguard from Beijing uyaturutse Beijing. Mana yanjye menya tugiye kujya ku murongo noneho. This man says not to worry. He's taking over. Nimugire ikibazo kwaje kwasimbura. Hello. Muraho. Lieutenant Chang. Nitwa Lieutenant Chang, ni Lieutenant Chang. The defenders. Ndi defender. Listen, John, that army uniform you're wearing makes me kind of jumpy. Iyo uniform y'abasirikare wambaye ko ari mbi I'm the cyane. Hong Kong police. Twebwe turi abapolisi ba Hong Kong ntabwo uniform tuyimenyereye funga umudomo jeje hano kurinda. Cyakubona uwo ngomba kurinda. Iki? Well, let me see yours then. Nyereka ikarita yawe banza nyereka yawe ibihungu yafite ni nka kimwe by'abindi biti bipande uyu ni ufite igezweho. Ni nk'amarangamuntu y'abanyarwanda wayibonye nta bipande bya muri Hong Kong byemewe waramubona mu muturage ko mu muturage akora akazi ke. You're John Chang, right? Niwe John Chang siko mura Shall we? bakwinjira mu nka kwereka Mr. Shang left $200,000. yakubacanga yagusije amadolari 2,000 As much as you need to protect her. nake 2,200 ngo niyo ukeneye kujya mu murindi okay Please ndabyumva sign. sinya hano usinyira amafaranga yawe A lot of money. n'amafaranga menshi twebwe batwishyura ku ntoki mwana Not for half the world's population. tekereza n'amasaha yose n'iminsi tumaze inaha kuko turi kominari zisanzwe inaha wagira ngo aturusha akazi yewe Did Sean say anything about me? shanga nta kintu ngiye yigeze nsigira bosi mwebwe nta mafaranga muri bubone murakatsindwa. Not to worry. yewe uyu mutuka umurinzi umwe gusa bamwishyura ibifaranga bikubye bari hamaze iminsi ni gute abantu batakubitana imitwe ariyo bishobora guhita bimushotora ko bwarati yewe ntukinjira mu bintu byanjye n'ibyanjye ku giti cyanjye ntabwo bimukoreye What job? I don't even know who you are. sinzi n'uwuriwe muri uru rugo rw'ama kwanjye n'unyibwira. Michelle Young, Michelle Yao the youngest daughter of a magistrate. You niwe mukobwa wa mbere mutoya muri magistrate mu bakobwa b'ibwami. fun. You enjoy going out shopping. Ukunda kujya hanze mu masoko guhaha. Tell me, am I supposed to yego ko mana yanjye ibyanjye byose uramizi ufite metero ebyiri nako imwe n'igice urakabakaba hafi ebyiri ndi hano Let me kurinda be honest. reka mbwise ukuri You seem too young, uri muto too eager. muto Must cyane be your first time. ugomba kuba ari ubwa mbere yo kunywa kobwa cyane igiki twatewe arakaha the bodyguard bal kumbe cyari biza kumupima cyari birimo kumupima mama we nova huyu uragereza imikino cyangwa arakale mani fatmani nyamunini gukurana arimo nyamunini araka the bodyguard niwe murinzi waje ndapuye nanjye ndumurinzi nanjye ndumurinzi. Yeah, boy. Mbega hapana ujya mu gikoni tujyane mu gikoni uwo ni mama bukoni kujyane nukaze kureba mushiki wawe barimo kumurinda kumbe bapima ku musore bari burya rindamo. You okay, Miss Young? Meza sama damu yanga Leave him alone. mureke wenyine wamubabariye kumbe umudamu kimenyeri wagiye meza abwira ibisore ngo nimeze yamupima amasasu yanjye ari Did you take Charlie's phone? amasasu wigeze ukuramo Put them out so I can ni amasasu nigeze nanakoramo work. Children shouldn't be playing with weapons. takana abana ako narababwiye ntibagakine n'imbunda mama madamu masere akirame winywa No water or anything else until I tell you it's safe. Only Mr. Charlie. ntukagire ikindi wongera kunywa amazi cyangwa ikindi kinyobwa mpaka nkubwiye ngo kirarinzwe kegari ni murinzi nyabaki waje noneho Many people have kumbe that umusore ko kararinda staff and family. ndashaka kumenya muri bangahe muri iyi nzu 1, umwe 2, 3, babiri wait. batatu bane abandi bahembe batahe 2, 3, babiri 4, batatu bane 5, batanu batandatu 7. barindwi cyari abahembye kirebe ko cyagavuraho buri umwe kiramo imwe umunani icyenda arashize mutahe haje umurinzi mujyanye mutahe mutahe The man in charge. mutahe umugabo uriya mugabo niwe uyoboye bose niko yavuze I'm sure you'll be hearing from me. gende mwokatsindwa mwe muze nicyo nakwirira mugende murakatu nibwo babohereza umudamu kubera kujya gucinda ikigabo kimwe gusa dore abarinzi bari bahari bodyguard bose yarabahambirije Out around Miss Young, the better I like it. Miss Yanga buri uko nkomeje kumenya n'iki kijya mbere kiwe niko nkomeza gukunda akazi kanjye You paid off the masses. Hey, now, I'm not bose asking urabicaye ngo batahe akira you, nawe Miss Young. Wait. My job.
madamu yanga niwe wicira cyangwa kaskari Buy me out. we nayo ntabwo nyemera Have as much integrity ariko as... ayo mwana utayemera ndayajyanye yewe ayo ntabwo nigeze nyahakana yewe ariko mwajemera ariko nawe reba ndamfite ntabwo ngende cyangwa abantu bafite ba musore bende. That's one hell of a professional, that guy. But I'm one hell of a professional. uriya mugabo ni hatari nanjye ndi hatari ndarasa pam na ndarasa bakapfa bakuru uriya ukubitisha twakara karateze ku isasu birahura kumbi ikigabo cyatanze icyana cyakibonye mushiki w'umukobwa yashimye mushiki we niwe utarashima nako musaza w'umukobwa yashimye mushiki we niwe utarashima yahinduwe izina isigaye yitwa Defender umurinzi Defender ni umurinzi b'amazamu madamu yu My bedroom's off limits, soldier. I need to make a security check right now. madamu nagira ngo nsuzume igitanda mbere yuko kiryamamo yanze gufungura kifite bya bindi bita master key ndani yewe winjiye gute nitirice ndareba rikifungura yewe ntabwo ibyo byemewe mba nafunze n'ingufu yewe bagwaye imfunguzo z'ibyumba funga mudomo icyaha amasaha nuza zigomba kuba zifunze. You can't do this to me. yewe ntabwo wabinkorera There's bars on it. ibi ngibi nabyo hejuru ntabwo mbyemera kabisa amatara yose jya usigamo itara rikumurikira ukandagira Hold on. This is my room and I want you out of it. Now. icyumba cyanjye toka nani kabisa I won't wait. mu mabwiriza mfite mu kazi banyigishije barambwiye ko ngomba kurinda ndamurebera hose ko hari umutekano akabona kuryama ukazajya ucana amatara yose umwanzi ari yanze abakureba wese cyane itara rikumurikira afata ibice Take those things. yego kamana yanjye ntabwo wapfa kunyana n'amavuta yose yewe murindira hehe nubabara uzansanga i Kigali yego kamana si umwana wataka iyi ni gereza mu zindi madamu yo Use this. fata ibi ngibi sleeping baby nta mikino ihari jya uyakoresha the Defender umurinzi the bodyguard ari seriye wayo ni umupfu urabizi imirambo nitagiseka umurambo nubwo wawe ukirigita usubizamo ntabwo useka reka dasi I'm here for your safety. I'm here for your safety ndi hano kubw'umutekano wawe In Beijing, do you put cameras in women's bedrooms? we iwanyu muri Beijing mushyira mu bitanda by'abadamu za kamera yihanganire kubw'umutekano wawe yego kamana yego the bodyguard ava mu cyumba cy'umudamu ko mu mudamu azanye isafuriya nibatana n'amasafuriya iyo mbona imbabura ngo nkwereke none ko kinaga amakara dukubita isafuriya sasa ngaho bitarukize I'm giving you an electronic amulet. ndaguha You alama must always wear it uzajya ukambara iteka to signal me. ugize ikibazo uzagakanda umpamagare niko yamusigiye ku gitanda kamera umudamu yayanzemo basi kuko yabonye ko nakundi nta yindi kamera yashyiramo iyo yashyiramo yose umudamu azayimena gusa inyubako yose yaragiye yuzuza za kamera bodyguard from Beijing niyo mafaranga yasigiwe yateye za kamera ku nzu ahantu hose isaha yose umwicanyi azaza kuko uyu mudamu arakenewe ndetse arahigwa yabonye ikigabo gikomeye cyane gifite amafaranga menshi cyica umuntu nacyo kiremera kumumenamo amafaranga ashoboka gabo yarasuzumye inyubako yose abona yifite mu biganza bye mu gitondo cyari igihe cyo kujya ku kazi umudamu afite akazi araka nyamunini reba badasa we That's impressive. uragatangaza kabisa wa mwana narakubwiye uze kumbwira mushiki wawe ariko banyuze gusa rara buriye mwana wanjye mubwire ko rwatari ngarimo kumanuka rundi wa gatatu That was just uriya kurutaho impossible. mbega agatangaza n'uburyo atambuka There's nothing impossible nta about it. gitangaje kibamo ca Oh, the uze dark. ko adapimye hagati agapima ku ruhande ariko nyamunini ukambeke nanjye weyamba nabiteye imibara cya gipimye kirimo kumanuka nyamunini arashaka ko bamwemera ko mbaruje ndi bemera Hey, Mr. Cherry, I'm Michelle's brother. What's up? ndi mushiki wa Michelle bite byawe $50 for a kung fu lesson. njyewe ngiye ku ngufu ndaguha amadolari 50 First edition Dragon Ball card. It's worth at least 100. Mr. Shang gave it to me for my birthday. umva shange yamaye iyi modoka ku munsi wanjye w'amavuko ariko arambwira ngo nzajye njyanamo na mushiki wanjye yewe bodyguard navuga Wow. mbega Such an awesome guy. mbega umugabo w'agatakaza ntabwo ajya apfa guhurutura ntabwo ameze nk'abandi bahurutura ukajya ngo ni imbata irimo kohereza I was told to by your hotshot professional wa bodyguard. muhatari bodyguard w'umuhatari yamwe ngo ujye muri kariya kanuza kari inyuma bwa sitari leta bwa modoka bwa feke kagura 300 n'igice ariko ubu bwarazamutse bufashe muri 1.5 miliyoni bamuje imodoka ye nziza bodyguard yavuze ngo najye mu inyuma maze hariho iri na tinted
za zindi ziba ziriho ntuza bya bindi bita ntuza. Hey, this is a nice ride. Ege imodoka nziza uyu munsi bampaye. Namenyereye gutwara iriya rwanguruzo none umukobwa niwe wamujyanyemo. Cyo gitiri hano kirakandagira igacaho. Yajya bwana batakara kuva tango nirizari waka. Ngo kuva navuka. Neje Swahili. Take the old tunnel, it's safer. We fata tawa yo y'amajyaruguru aho mudasanzwe mucari wo mucaha agomba kuba harinzwe kurushaho. Mbego murinzi atari mushiki wanje none namutwaye umuntu wanguruza. Ikigabo nacyo kirakata. Uko cyagakase barakata. Imodoka y'umukobwa bazi ko ari nziza ko umukobwa yicaye mu kamodoka kabi. Inzira bagenda. Trouble behind you. You read me? Turakurikiwe. Ho! Motari yabaciye bajya kuri ya modoka y'imbere. Shell, he's after your car. Iyi modoka irimo irakwegeranya munini. Nimugire ikibazo. Na kibazo. Nta kibazo. Like my sister. Bashobora kuba bakeka ko mushiki wanjye ari muri iyo modoka. Nacyo kibona umumotari nyuma arimo kuba Come on, punch me now. ntabwo bafite muhigira ubwoba mwebwe ni munsi ho mukomeze inge guparika cyarakandagiye uko gikandagira kivuga ngo bagico bacyo kijya gukomeza ngo tiragikurikira basi kwa mukobwa ari muri ya modoka kumva imbere yari ikamyo yarije bodyguard arabibona wa undi avuye Beijing katrore yabonye ari ikamyo ibyinjiyemo nawe agenda buhoro yavana imbunda katrore yeah Hold it. You ready to die? Usakupa. It was an accident. Yari accident. Yeah? Yeah. How about if I accidentally shoot you Nanjye right here? ngize accident ngakurasa nabishakaga. Babarira kabisa barakandika amadoka kabaciyo. Bari bazi ngiriya niyo mukobwa arimo. Barashaka kumwica kuva mu rugo iwe. Kuma umukobwa n'umwarimu. Yigisha twana duto. Nibwo kikiza kije benda gutaha. Natinze mu mayira na wa musivili. Niyo mpamvu nawe uri utinda mu mayira n'abasivili suri umupolisi kubera iki? You take your job too seriously. Akazi kawe rwose nakubonye ugakora bihambaye. A cop can screw up and still keep his job. A bodyguard always has his mission. Umusirikare iteka akora akazi ke usibye ko na bodyguard iteka agira akazi ke. I've sent for the headmaster. Nari nsabye kubona na directeur w'ikigo cy'ishuri umudamu It's yishyira. only for 2 weeks. N'ibyumweru bike. It's just a leave of absence. He's maybe a prisoner in this place. Umva uyu murinzi wahereza none nzize umurinzi. Ibyumweru bibiri najya ku ishuri ziko yasabye directeur w'ikigo ngo ibyumweru bibiri ngo ko nashinga no kujya ku ishuri. All the stuff from me. Ibintu byose yabivanye mu cyumba cyanjye rwose n'uzayendaga kuzijyana n'izi ntuzi zingizi ntuzi. Michelle, put Chang on. Inkweto. Ntabwo nyembyemera. Sir? Boss. John, John. can you try and ease up on Michelle? Watwara boro ko Would I Michelle. ease up? Yewe. If I'm going to successfully protect Miss Young, Niba ngomba kurinda I madamu want to yawe. restrict the scope of her activities. Kubera iki nagomba kwitaho? Stronger. I just want to be absolutely sure she's safe. Nshaka kumenya neza bari But if you're not barizwe. happy with what I'm doing, I'll just walk away. Niba udashaka kujya ngo nkora ibyo nkora No. ndagenda gutyo oya sinkwerukanye oya bata Sometimes, isn't she? niko rimwe na rimwe amera uriya mukobwa ntabwo yumvikana rimwe na rimwe. Okay. It often is very stressful. I'm sure she'll be all right. Kurinda nta muntu n'umwe ukenera ko bamurinda wowe aho ubonera ngo banafite ba bodyguard nawe bikenera sawa bayi reka mugusubiza kumbu yarakurikirana hafi So, none is he leaving? aragenda Actually, Well, I warned him. umva now, Michelle, how's Michelle this sound? If John doesn't ease up by tomorrow, you tell me. I'll get you someone else. niba wumva ko ejo bizagera nanone utari wamushimira umbwire ndakubonera undi sawa Tomorrow? ejo ndumva nanone ari cyenda Got it. umva Tomorrow, I'm going to be shopping for your present. nzaba ngiye Something like kukugurira utwo uzaba ufite iki You spend all of your time away. igihe cyawe kirekire kimara uri kure njyewe ukamereza ba bodyguard yewe that. So you think about it. umunsi wawe w'amavuko urimo uraza Do you think you can just buy me, James? ukeka ko wangurira ibyiza ngo utazicanga niwe agenda akamugurira gusa umukobwa akaguma inama ntabwo abona umugabo we amugumana na ba bodyguard iyo agiye no kuryama abaguseguye
ahantu hose arasuzuma. It's okay. Meze sawa ushatse wakwiryamira. Too much. Biranenze kabisa. Ubu ngubu it's too much. Too much ni birenze. Too much. Bana ko byakabaye kubwo kumupinga yarizemo no kwirabira hasi. Niba abandi babyuka bavuga imande mereye nabi kumbe barara kuri sima. Murinzi, the bodyguard, naryama. Misiao. Bodyguard namuvaho. Barinzi baragwiriye yagiye kuri. Yaturutse muri Beijing, ahangari ni muri Hong Kong, ni imijyi ibiri itandukanye. Niyo mpamvu filime bayise Bodyguard from Beijing. Gusa izina yazanye bayise Defender, yarahindutse umurinzi. Yaba data urandi wo, yaba data we. Yororo. Zo biri hano babyibereye mu rusimbi nabyo ni birinzi nk'abandi. Biri mu rusimbi. Urama yaje kabisa. Is that your money? Twaraburo mwana, twaraburo kabisa ndayaguha yawe. On your horse? Twaraburo. Pay it back! You know I can't do that. Urabizi nakuba kabiri sijana twavuganye ijana bwo byaradese. Ndakujombera ingome ryo kuri Yesu nanjye ndakurasa byose. Njasa namunda afite mesa amagi. Abarinzi. Hako nawe urabizi ko mfite umwana. So, Cyarebye akanimero kigoma like that. Yeah, what? Yego iki. I know it's late. Ndabizi nakererewe. You'll have your money before the semester's over. Amafaranga uzayabona mbere yuko iki kirembwe kirangira kumba afite akana ntabwo ashobora kwishyurira neza yagiye mu kazi ko kurinda. And it's being invested. Amafaranga narayashoboye ko yashora ntabwo arunguka. Ayishora hehe ko yashora mu rusini. Umwana baramwishyuza minerivare. Burira bugaca. Ko bigaragara tubonye ari umuntu ukura ibintu bisa na hari ibirabyo. Urugo ararureba neza ninde. Murinzi akiraho. Murinzi akiraho umukobwa rero. Alamu yaravuze dore bodyguard, the defender, Murinzi. Body. Ninde? What do you want? Shaka it. Yabonye ari muzima sunikayo ntabwo ashaka kureba. Bimbwiye iki? Nawe bayo katsindwa arimo arakaraba. Nta n'umwe yize. Sorry. I took you by mistake. Ihangane nafashe dede ntuzanabizi. Urajya. Okay, sawa niba nta kibazo kiriho. Babarinzi ba fake. She's got a bodyguard from Beijing. We can't get near her. Afite bodyguard waturutse Beijing ntabwo twapfa kwinjira. Mukore bicoboka mwinjire. Hang on. Yewe ntabwo bitworoheye. I want you to close this up. Nshaka kujya nongera kubahamagara mubwira ko icyo gikorwa mwakirangije. Umva boss, ushaka kwita umukobwa. Iminsi yo kuguma muri uru rugo arayibara. Iminsi yamubanye mibi. Nayo arayibara aragira kandi kakana k'umutuku. Katrori. I got you something. Arako nari ngomane. It's a model of my Oh, gun. gosh. Same as mine. Basi nakuguriye n'imbunda imeze nk'iyanjye kana kataye umupira kubera ko bakagurira n'udupupe mu rugo. Bodyguard ngo inyumbane. Tunga neza urugo rwose arufite mu biganza bye. Shakisha umutekano wazambye asanga ni naho. Hari abantu bavugaga kuri telefoni ngo afite bodyguard wavuye Beijing udasanzwe. Umukobwa ko mbashaka gutoroka ijoro n'amanywa. Nibyo bya bindi nakubwiraga. Nibyo umugabo yari yavuze ngo nta n'umwe ukenera ko bamurinda. Barakwereka muri iryo joro rimwe. Wa mukobwa yashatse gutoroka ngo atoroke umurinzi we. Ashaka gutoroka bodyguard. Amaherezo ni izi kanura ndebe n'uhumbye urahomba. Matafari mu madiva. Ima gucika. Where are you going, Miss Ugiye he madamu yu? Madamu yangu. Go somewhere. Yego. Ngiye haraho ngi. All right. Sawa turajyanirana. Sawa. Bashyije imodoka imbere yabo. What do you think you're doing? Murakeka murakora iki? What do you think you are doing? Urabona? Ntabwo mani mayana ngo byemere. Muri duniya buri muntu wese atuye mu isi. Niba turi mu isi rero turi abantu. Kandi niba turi abantu turi ab'isi. Kuba turi ab'isi uri w'isi ndundi. Ndeka ngende. I have to have my privacy. Nobody. I have to have my privacy. Ngomba kugira ibihe byanjye ndi jyenyine. Pana n'abarinzi. Koko mana yanjye. Kandi wowe. Let me tell you something. Reka ngwire. Uru nurugo rwanjye. All of you are just leeches. Nese mwabaswa gusa ngenda babara. Chance. Niba unababara ye naje kukurinda ndakumeraho uzimbwa n'umurizo. Ega kamana. Ibyo noneho birarenze nta nubwo baba bosi bawe. Nta kazi wampaye ndakumeraho. Nawe gerayo dore uko ntacyo gisa. Mwese muri kimwe hose kuntwara nkande ko nari ntorotse. I love being
yewe ntabwo mbyemera njye kwirebera mugabo wanjye ndamukunda reka kumana biduniya koko nawe uri uwisi yewe umwana watakara ndakumiraho tu kumbe kiriya disi cyumvaga cyamureka akagenda akira papiye mushwari wihanagure hanyuma ariko ndakumiraho baremeye baramuherekeza Michel barakwereka ko bakamuherekeje iryo joro ntabwo yagiye ahubwo baramuherekeje ku munsi ukurikiraho ngabo baje guhaha bari bagiye muri amasoko ya kijyambere katurori kwa runtuza no mu masoko ya kijyambere runtuza no esanseri mwiruzura kumbe hari utwana naturabize banje ba we nova huri. What's going on? Ni kijyambere bas karabatanzi nako gakurayo. I can show you a real Greek pistol. Nabereka imbunda ya y'abakominari wapi cyo cyangwa se kirasa amazi kitanaremereye. Nabereka I can show you the real police pistol. Mukabereka imbunda ya gipolisi niba kayikokora ndi nigasasa kuyu mukobwa. Kumbe nga muri sanseri ari babiri mukobwa ikintu kimwe atemera ni wa bodyguard. I know what to say on an elevator. Nyangane ntacyo nakubwira ndi muri elevator ariko ntakundi. Kumbe disi umukobwa wa bodyguard yemeye kugira ngo yokongera kumwiyereka. Kubera ko yabonaga ko umukobwa atamwishimiye. Grade 7, number 1. Yewe niyo yani mano nakubwira ikibe kiri mu bituza amasa yose ngo nacyo kirarindwa. Wacho kana karaje karagikokora kagikokoye. We You dropped your gun. wewe imbunda wari itaziye hasi akiranye gusubiza kumbe harabo kabwiye ngo nabaza imbunda ya nyayo y'umupolisi bakuru ya nyayo kazi musigira igipupe Started. abari muri sanseri umukobwa agiye guhaha iki kiragiro kikamureba ni cya kirinzi cye kararobye abandi binjira muri sanseri. See this? It's a 38 police revolver. Iyi ni revolver ya 38 ya gipolisi murake uvuge cyana cyari cyano ikindi ibindi bibyita imikino. Kumbe wa mukobwa yaraje kwihahira hakuno n'abandi bose bagenda bagahaha mu masoko ya kijyambere uko yakaje guhaha ubwana bw'iby'imbunda ya nyamunini umukobwa harimo guhahira muri nzu hari n'uyunguye wa wundi wavuye Beijing John Chang umukobwa yamwiyamye ndetse John nawe yari cyanje gusigara inyuma ntabwo ashaka kujyana n'umukobwa ngo amereho nkuko yari yabipanze umukobwa we yarimo kwambarira barundi mugabo uri inyuma ye hari n'undi uri inyuma ye hiri araka bakoze ibishoboka umukobwa baramushaka katurori harimo na silencer ceceka hari wendaga kwica Michel afitemo na silencer wa wundi wavuye Beijing aramwica yaramutanze Getting rid of the body. Ken shaka uburyo ugenzamo uwo murambo ngiye kuvana na Michel ngwino wese ugende wavuye Beijing yabikoze umukobwa atazi n'abaturutse yari yihishe kuva kare arakabasi kumucikisha hano harabicanyi bashatse umukobwa kuva kera bamutinye kubera umugabo wari waraje yavuye Beijing defender ararashye cyane kirasa bya nyabyo rirasohoka bodyguard amenya ko hano byakomeye dore filime kumbe ni ibyana birasanye menya ko byakomeye kumbe ko hano hantu hari yaje abarinzi dore filime abicanyi shooters bicanyi banyabo bashatse umukobwa kuva kera snipers killers bicanyi dore mirabere mama change waje ngo ni mubyara wa birasa dore filime dakale killers bari shaka umukobwa bambura umukobwa bakarasa nabo babonye bose bateza silencer za Francis urupfu ruraba urupfu rukaba utamenye ninde wishundi kuko urumva akantu kajwigira abantu bacaho nyamunini dore imbunda yawe ya nyayo ujyanye igipupe nyamunini arikomeje kujya kurinda rigiye kurindisha igipupe kobwa hano imbunda hasi ya bodyguard
yambaye uri imbere ye maze yuko umugabo wa mbere yarashe yaratubike nk'utwo ngutwo niyo sigino yabo sinyari niho bimenyera bon kigabo gikozeyo yaramuhaye mugabariana bavuga bapode kadu yaje ye baba data we nkazagarira ngaruka gwahira maya masaga kijambere ye baba data we yo bana baba ni bapfuye kuwa mbere naba bapfuye kuwa mbere utubike duhanye turi bamwe okay mwana kijayo urakatsindwa bavuga napfuye we napfuye the bodyguard umurinzi bicanyi barimo barimenyera ku mabike nta kindi kibaranga n'abicanyi bari baguzwe none ari benshi bo kurangiza umukobwa amabike baftamwe bapeni baptezimwe umukobwa araje kumbe hari ikindi kicanyi kiramubura kikarasa n'abandi that alaka the defender umurinzi I want everybody on the floor. mwese mujye hasi yaraba mudamu twite ajya gutabara mudamu twite isashi barimenyera ku mabike amabike afe Mese sawa. Imbunda zile zasali chuma. Isasuya. Sasu, yes. Bodyguard. Bonya bicanyi kunyanga bamari ni benshi bari bakodeshe benshi kuri itongo baze barangiza umukobwa ari mu isoko. Be kuri binuze birayi. Babyara babirasa ko mbona ari benshi. Dore filime. yataka bicanyi bari hano bari baguze benshi kobwa ari kure bari baguze kumbe arakandi gasore gato kaje bodyguard wundi ni bwaragiza nyamunini bodyguard nyamunini sasa ni munda igipupe we nova uri cyangwa ngurasa amaboko hejuru iyo ni igipupe we ari yanyayo nagukako ye nikubiti yanyayo mujari ndakurasa munda iyo ni afeke bodyguard wundi yarabyumvishe bakira kirasa amazi bajya cyongera cya nyamunini intugu Baraka the real defender wanyawe yaraje aratabaka yewe mwebwe ni mugende yewe mazizawa mazoke uri yajyanyo bagombaga kwica reba nani namba antibari ya he ko baraje kugihu batemye kugihu kubera ko rugabari runini amazazi yarwinjira neza ngo nani namba antibari yanjye ntugira ikibazo kana kasabaga imbabazi ngo bakabarire kari kamwibye imbunda nyamunini zaza kubera ko murase yakarindaga cyane karababaye gakomeza kurinda umukobwa nibwo yaje kwemerera umusore nguwo mu kazi ke urakoze welcome niko basubiza urakoze nawe aratama kumana urugenda nk'intare kandi cyagiye amurebagamo rwanya amayarwo nuko ibintu bigenda bihinduka kucyurira umva amagambo hano kana Sorry. mwihangane For taking the gun? kubera ko wajyanye imbunda I once knew a boy named Yi Tang who studied at the Shaolin Temple. yaravuze ati nari nzi umusore witwa Yitanga wigaga muri Shaolin Temple umvaga kuru nawe no ushaka kujya gukomeza umwana wihebye. He was given a new master when he was 9. yabonye master mushasha afite imyaka 9. He was given a new master when he was 9. yabonye master mushasha afite imyaka 9. master ni ba metri. The master would forgive whatever he did. uwo mwarimu yabariraga ko kandi kibi cyose kakoraga nkaho kurimo kutubwira ngo tukubabarire kubera kuri imbunda nyayo. No matter how severe. No matter how severe kabone inshuro zingaho uwo mwana yakora ibyaha. As long as Yi Tang would say, I'm sorry. kabone Yutanga uburuko yavugaga ngo mumbabarire mwarimu yarambabariraga Yitanga. Instead of any kind of punishment, the master would just ask Yi Tang to say he was sorry. buri ngo kabone icyaho cyo umwana yabaga yakoze cyose n'ikintu byagombaga guhana mwarimu nawe yasabaga Yitanga kuvuga ngo saba imbabazi akambabarira. What he done? Yi Tang got very good at saying he was sorry. ngo Yitanga ari mwiza cyane mu kuvuga ngo mbabarira. Some lighted candles. mwarimu ntabwo yitagaho ku cyaha Yitanga yakoze ndetse mwarimu yarababariraga. In the temple of the shining waters. urusengero He rwa dropped the Yesu. candle. umunsi umwe umwana amaze agenda azafata za buji arazicana. And the next thing he knew, icyo there yari was fire cyakurikiye running out of control. wari umuriro urimo kurenga control. It was fire running out of control.
umwana yafashe za buji noneho ngo aragenda araryama arasinzira zitwika urusengero icyo yibukaga ngo ni umuriro wari warenze kontrole ye n'abandi bose. He ran Yaracitse just as far as he possibly could. Just as far as possible he could. Ngo yirukanse bigiye kure uko yashobora kose aho ngo urusengero rwa Shaolin. Something made him stop. Hari ikintu ariko ngo maze kwirukanga cyane cyatumye ashobora kuba yahagarara ko mu gikongo kirimo kirumva ariko mana yanjye none uzi no kuvuga inkuru rwagira ngo bifanye isano na yanga. He returned, hoping. Uwo mwana yaragarutse nanone agaruka aje gusaba imbabazi rya jambo umbabarire yari yakoze amasambaye nta mahirwe yigeze gira. He never had a chance. Nta mahirwe yagize uwo mwana. To apologize. To apologize zo gusaba imbabazi. Apologize no gusaba imbabazi. Forgiveness no gusaba imbabazi. Menya amagambo abiri. The teacher. Kumwarimu we. He was sure that saying those words would redeem him. Yabizi neza ngo kuvuga ngo mbabarire ayo magambo araza gukongera tuvume mwarimu ambabarira. There was no opportunity to say those words. There was no opportunity to say those words. Nta mahirwe yari ari yo kuvuga ayo magambo. The fire Umuriro made sure of that. wamenye neza ko ayo magambo atari The master mugwe. died. Umwarimu yarapfuye. The boy Uwo mwana stopped saying, I'm sorry. yarekeye guhera uwo munsi kuvuga ngo umumbabarire. Amakosa yarayamenye yihannye ikosa ryose n'ikizatuma yongera kuvuga ngo umumbabarire. Nawe ategereza abazajya bamusaba imbabazi. Kivaho. Shaka kamana ndauraganira. Yewe. Chen. Or should I say, Chen. Yitang. Yitanga se. Danya zere. Has the boy learned how to stop saying those words? Yarekeye kuvuga amagambo. Yewe. Some of us need to learn how to say. None se njye nabyiga. Nanjye mvuga ngo mbabarira se mbirekere. Gikobwa se gitangiye kwigura. Ariko tena turakatsindwa. Kitangiye kubonamo amatayi. Gikobwa ejo bundi acyari cyaranyanze cyumvishe ngo niwe yango sobanura filime kiza kimbwira ngo ese mana yanyu mbabarire nango nari nakumenye ndakubabuka kumbe hari undi muntu uri kwa muganga. Yari bas muri ba bantu bari bohereje abakobwa ngo bajye kubica harimo umuntu wapfuye agasore karashwe bwa nyuma neza gasa n'uyu waje kwa muganga we yaraje kwitorera umurambo menya uri umuvandimwe we barasa yewe ntabwo ugomba kuvana n'umurambo nta muntu wemerewe kuvana n'imirambo no wari uje gutora umurambo wamuri umunani muri babicanyi bari boherejwe ngo bajye kwica umukobwa fata amafaranga ufunga umudomo cyashaka no kumunwa ufunga cyamufungishije mu Rwanda we mwenda mufunze yawufunze burundu kunigisha amafaranga ruswa mirambo kwivana muri morgue bavuga ko ari morgue mu gifaransa morgue ni mu cyongereza mu gifaransa ni morgue kuba muri morgue another killing town undi mwicanyi mu mujyi napfuye boye baba dato kuno yica nawe ngwino katsindwe another killer in town undi mwicanyi mu mujyi aje kwiba muri umunawe wishwe n'abari barinze wa mukobwa amafaranga ye nayasiga naguhaye ruswa uraceceka reka nanye kwambura another killer in the city undi mwicanyi mu mujyi sasa iyo mwicanyi nta kintu cyamubabaje nkuko muri umunawe yishwe nta n'ikindi gitumye akora ibi byose nka muri umunawe wishwe icyo akoze cyari kimwe nawe yagiye gucingura muri umunawe mukobwa arinzwe n'umurinzi wa hatari urundi rwanda umurinzi yishe yarashe umugabo udapfa kuraswa kubera ko afite mukuru we namwe muramwiboneye mukuru we dore nawe wuye arimo arashingura muri umunawe Imana ikuhera uruko ridashira ari nako Imana imfasha mu mayira yo kumenya wakwishe kandi kwibuka muri umunawe bose bari abasirikare bavandimwe baguteye bakorashe ku bwanjye uremeranye cyane nakizakubabaza as long as I live on this earth nakizakubabaza mpaka kugeza mvuye muri iyi si none ikintu cyamubabaje cyane amubabaje burundu ni icyamwishe uwakwishe rero Imana izamfashe mu mayira yo kumubona kandi Imana iguhira ukoko ridashira is paying you to burn ceremonial fire. Nyakubachu ntabwo akwishirira kuza gushingura muri umuna wawe. You haven't succeeded. Nyakubachu icyashaka nuko kiriya gikobwa gipfa. My brother's dead. Muri umuna wanjye yapfuye. Please Don't talk to me about fires. Wimbwira ibyo kumushingura. Now you listen. Nyumva. Before this is over. Mbere yuko birangira. Baraka. And you. Wowe. You could be dead also. Na wapfa. As well as your boss. Na boss wawe yapfa. Toka mbere yangu wewe shenzi. Hey!
another killer in town. All done. Sasa umugabo ukavuze mbere yuko nangiza ikiriyo cya murumuna wawe wanjye nawe wapa na boss wamaye amafaranga gapfa. Icyo shaka nuwishe murumuna we cyane cyane. Ntabwo igikobwa bamuhembe yagishaka cyane. Kumbe kwa muganga bari hakono barimo arakora imirambo yishwa afite icyuma gifite mande 3. Reba umuntu icyo cyuma yagiteye. Ho! Mwicanyi mu muci. Intwara arimo gukoresha niyo tutazi ni karabure 12 ni karabure 15 ni 11. Ntabwo ari 11 ntabwo ari 15 ntabwo zibaho habaho 12 na 20 21 calibre 21 calibre. Ariko se wo mwicanyi aba yafiki. Anyway, Yewe. thanks for taking him out. Urakoze kabisa. Iperereza niryo riradufashije. I'm all right? Yeah. It hurts a little bit. Meza sawa birambabaza gatoya n'urutugu rurambabaza gatoya ko mbiki baragiye maze bagitera byantuza. Yewe uyu muntu waba umuzi baje kuri cya kigabo bakeka ko ari cyo gishora abagabo ngo baje guca madamu yo. Don't threaten my client. Mwe kango mukiriya wanje mukiriya mazimisi arwaye. Uyu mugabo aragenda akirwaza buruko yirwaza urubanza bakarusubika ko nawe ujya kuburana urwaye. Uruko barusubika akoheza abicanyi none abicanyi ntago bicamo. Icyo bakoze ni kimwe batangira kuperereza kuri wa mugabo bakeka ko yateye mu ivuriro atera abantu icyuma. Afite bayoneti. Bennett mu cyongereza bayita Bennett. Bennett bavuga ko yakoreshwaga na Red Commandos. Red Army ni ingabo zo muri Thailand mu gifaransa bita ba Commando Rouge. Babayeho muri Thailand. That's squad, right? Sasa uyu nguri cyakoze cyari kimwe fax azohereza buraho washoboka. Amasura y'umugabo yayabonye aragira ngo baperereze bamenye uwo mugabo kuko ninde. Naye fax zimugiraho. Baramubwira umugabo uwo bakeka waho ari. His name is Chakora. Kwak. His brother's body was stolen from the morgue. Bamwita Tani Kwak. Umurambo wa murumuna wibwe kwa muganga. It's going. Mwakira ko kurya kunyama mukomeza akazi neza mukobwa atangiye kuba seriva. Yeah, We'll catch you, no matter what. Tuzamubona icyo ko byamera kose. Nibwo bamuteye umusore witwa Kwak. Bamutera aho yarari iwe mu rugo. Kwaka ni haniwe mu rugo. Ni nawe yari arimo kwimukiriyo cya murumuna we. Abapolisi bagiye kwagira ngo bagiye kumufata bifashe n'ababa bodyguard basanga igisore cyagiye ariko cyabasigiye ubutumwa itabiri cyushye. Cyari hano we. Nawe ni komando mu bantu babirashaka kwica harimo igikobwa n'umurinzi wacyo wavuye Beijing. Yabasigiye n'ibimenyetso barangije acaho. Uyu ni new killer in the town. Mwicanye mushasha mu mujyi. Aba nabo babimenye umurinzi wenyine niwe umugabo urimo. Hanyuma umudamu nawe murabibona ko ari umudamu urakoze. Yego komanda nagomba kugira icyo nkora nako waturinda mihana bitanganya no gutya kanje. Akoze karahagije ndakirabona kandi. Nakagurura nako yazamuye kamwe kandi kari mu kirere. Start over? What else do bodyguards do? Abandi bodyguard bakora nkawe What's se. your boyfriend? Kutavuga. There's nobody to tell you about. Nta nomwe nakubwira w'ibyanjye. Yewe nta mukobwa ugira se inshuti. Tell me about your family. Mbwira iby'umuryango wawe se. Do you have any brothers or sisters? Ufite bashiki bawe n'abana bawe ntabwo kivuga. Good age? Yewe. Ntanya kugira. Don't ask me. Wimbaza. Don't ask me. That's privileged information. Mbega ni amakuru y'abantu ukuvuga ngo n'amamugira n'amabanga yo uri nimero isa idasanzwe uri nimero 0 n'igice. 0 n'igice abatuzuye rimwe. Gikobwa icyo cyakoze ni kimwe. Yabaye. Kiriye kwita kumbe cyabishakaga kireba bodyguard ararinda koko. Pretty good hands. Amaboko meza. Tumanuke twitonze. Cyaramupimaga. Kubana afite n'ibyo hori bisi. Ni ibintu bigirwa n'abantu umukobwa yagukunze. Ntacyo atakubonamo. Ko ufite amasunzu. Ugashaka kuvuga amasoso. Umukobwa nawe nakubwira amasunzu je. Mujye mumenya ko ari urukundo ruravugisha ukanavugishwa. Ufite amasunzu mama se wanya ufite tupana na yanga. Kureba hakuri. Yanga na amasunzu ngira ubwo mfite amasoso. What is he doing? Arakora icyano wamwicanyi yaramubonye muri kamera. Imbere ye mu matara abiri. Munkurikire ahamagara bagenzi be munkurikire atanabyemera ko bari mu mukurikire yakurikira arimo kurasa. Baraka. Shuka, brush. Hey, bodyguard. Murinzi, cyatiga abo gishobora kuba cyaje hano hano dore filime yiswe Bodyguard from Beijing murinzi kuva Beijing. Bekang. Hey. Yabonye urugabo rugenda maze aravuga. Kurikira amaraso. Hey. Bodyguard kujana kuri wamagabo agiye kumutabara. Umugabo yaraseze igisasu. Kimanyi cyo hejuru gipaho kivayo cyo hasi kirasigara. Wamwica nyataye.
It's just a matter of time. wumva amagambo umwicanyi yasize amwandikiye. I'm everywhere, it's just a matter of time. Turi kumwe, ikibura gusa ni igihe n'isaha itaragera. Wumva amagambo yanditse ku rupapuro. Wa muntu aturutse yavuye mu gapapuro. I am everywhere. It's just a matter of time. I'm everywhere, it's just a matter of time. Ndi buri hamwe, ndi hose. Ikibura ni igihe n'isaha itaragera. Dore film. Bulletproof windows throughout the house. I'm telling you, this has got me jumpy. Ikisaza kirimo kirababara ngo bulletproof windows all around the house. Ibirahure bya antibari, inyubako yuzuye. Niko, ibi ngibi bya bindenzo. Yeah, it is important. Ni byensi. The assassin knows this house, and he knows us. Umwicanyi, the assassin knows this house and he knows us. Umwicanyi azi inyubako kandi natwe abatuza bayiraramo. How about if we surprise her? Umukobwa tumutangaze wenda niba afite n'umunsi mukuru w'amavuko. Umukobwa yari afite umunsi mukuru w'amavuko. Umurinzi none asigaye amwemera arabona kuko akora akazi ke. Umukobwa aramwemera ajya gupima igitanda akabanza kugipima. Cyo kunywa yari yibagiwe kugipima dore ngo arapima igitanda. Yego, nibagiye kuvugama no gupima amata. Amata kumena ngo yapimisha icyuma. Waryama none. Yego. I got you something. Araka ngo fitiye. Umukobwa disi yatangiye kwemera cya bodyguard. Ndakubwiye n'ukora neza inshingano zawe. Babaga bagenda maze akavuga ngo yerana iyi filime yangane irya hoko. Bahaba Imana bya bijura. Nujya kwibajya utekereza gatanu iyo filime izaguhuza nawe cyangwa izagutandukanya nawe. Babaga batinya kugurisha amasambu kujya kwifatira filime muri the one ugasanga uciye ku ruhande. Izaguhuza nawe cyangwa izagutandukanya nawe. Kandi ubwo aragenda maze kwiyonga yanga ndamukunda sobanura neza. Nibo bisi iyo ukoze neza inshingano zawe. Nyuma na nyuma witaga umwanzi. Aragenda kabishuti. Hala. Simunize nawe ni mwe. Ntabwo ushaka umusimbura nawe nsaga kabisa urahagije ameze nka rudomo. Ibikobwa niyo bitangira bigayo ukajya ngo ni neza. Yabaye nka kapunda bwa busimba bwikorera utuntu duke punda. Iyo kidaheze bye nkene kibuzamo n'urugo rujwe kumva neza n'urutamatama urabizi byose birahebeba. Urutamatama umenya ko umukobwa yatangiye kuroba iyo atangiye kwitiranya amasusa n'amasunzu ngufite n'amasunzu. Amasunzu ni ibintu byagirwaga n'abasaza ba zamani. Bashaka kuvuga amasoso. Umunsi w'amavuko bari bamutegura umukobwa nakindi areba bareba bodyguard. Bodyguard. She loves flowers on her birthday. Muri wajya ku indabyo ku munsi w'amavuko. Happens to it. It loses its life. Umva indabyo zije n'amazi nanone zirababara. Reka two kuzisana. Akumva kana karabivuga nako kari kakunze umurinzi indabyo. Wa murinzi wundi umurinzi ariko nawe asa nawe yarabiye ku gikobwa kumbe igikobwa nago kimuriho. Urabizi we n'urobera kuri gatanu habari karindwi kandi baravuga ngo bwana ivanamo se. Cyakananga kinano cyararobye umukobwa naga kirore kada boss ntabwo wabahari. Boss no kuvuga ibigo byose biriyana nibyo byakwirobera. Kumbe ku muryango warunduzanye indabyo nyinshi. Bari babicanye. Bunda wano bawuriye ko mana yanje baranuminye ni cyaringa. Right. Cyanzanya amatama cyarorohiwe. Sean. Sawa. Okay. All right. Nyakwa Shani yari yohereje indabyo. Toka. Flowers from Mr. Sean. Iyi ndabyo kuva kwa Nyakwa Shani umugabo w'umugore. Bawundi bohereje abarinzi. Abo bose batatu bona n'abarinzi kari ne gasaza. Look kind of puny. Bega. Who asked? Irarira telefone. Hello? Hello. Happy birthday. Monse mwiza amavuko. For the flowers. Biturakoze kubw'indabyo. The fond du lac? When? Tonight. Won't that be... Turasohoka byari uyu munsi iri joro. From Beijing to take you out. Naje muri nurutse muri Beijing nza muri Hong Kong kugira ngo nze kugusura tusagiye gusangira. Ego komana ko cyari kukunda kunongura kandi ubundi cyagiye ngo ajye gitungura kubera bo kiba gifite mu rugo cyumva kisanzuyeho. Niyo mpamvu bavuga ntuzasiga abakozi b'abahungu mu rugo. Ugenda mara igihe. Muraho ngwino dusohoke ngwino dore naje navuye ku kazi. 20 minutes. Bye. Bas barasohotse koko bajya kureba boss dore abarinzi bodyguard. Boss arahari. Murinzi imbere yuko uwagomba ukorera yicara abanza gupimira cyangwa se n'igishaka cyo giturika ndavuga ikigabo. Memubwiye iki? Nubwo cyaturika ka gihumbi. When did you make the reservation? Yesterday. Mwafashe ryari iki cyumba? Does anyone know you're having dinner with Aruzi ngo mugiye muri busanya n'umugore wawe kubera
That's not what he meant. John's just making sure I'm not in any danger. icyo ashaka ni ukumenya ko nta byago ndimo nibaje impamvu ambasari igihe wamuhaye akazi niko abarinzi bamera turyoherwe mati yewe uretse kunywa nawe reka nkwemereme we banza unyweho niwe wabibaha ibyo kunywa kubera iki banza unyweho Thank you. urakoze Good say. birarinzwe noneho mwanywe mukomeze munywe You take no chances. ntabwo ujya ufata amahirwe mabi niko yabanye namwemeye muri iyi minsi reka maze kumwemera wamwemeye gute yego ko mana yanjye yaraje no mu cyumba hanyuma hashyiramo za kamera nuko nazikubise isafuriya tutazikubise imbabura yego ko mana nari ndi hafi yego ko mana kobwa we What do you think? uratekereza iki niki uri gufata simbizi umugabo afata umukobwa ku kaboko ke kumva umudamu atangiye kwanga umugabo we nubona ufite umukozi mu rugo wajya kuvugisha umugore ukabona ntabyemera igikoze kirahita ngo ariko uyu mukozi amaze kubyibuha jya umenya ko rwose umudamu yatangiye kumukozi mu bodyguard yarabibonye yirebera hakurya defend umurinzi dore umudamu kandi ngo arahishe umugabo we aho kugira ngo ikirinzi akirukane ngo tubise I'll take another look. mbabarira nongere ndebe mu gitabo yego komana yego komana Michelle karame Too much for me. nta kibazo reka nze ntumize ndatumiza ibituzi bidahiye aranavugishwa umugabo yarohereje ariko mu kohereza ko yara icyo atumvisha hari ubudasobanuka bavuje hari ubutamenya hari ukutamenya kuba kuje ukutamenya mu kutaza kwa mukuza kwako umugabo yararebye maze abona umudamu we nta nubwo acyumva yishize yizanye ari kumwe n'umugabo we umugabo arabireba arabitera imibare ikirinzi kiri hano iki kirinzi umudamu wavuga ngo bakirukane ntabwo bakikirukanye aravuga ngo aragishyigikiye ntabwo iba ari ugushyigikire birenze gushyigikira uyu murinzi menya yarageze kuri we yawe umurinzi ari umugabo atangira gushinja ibitaha katurori. So how was your dinner? It was nice. ibiryo byari bimeze byari biryoshye Champagne? No, really. bagwe ka champagne ni champagne mu gifaransa oya nta champagne ndi bumwe ijoro nta nzoga ntabwo nkwe inzoga reka nararokotse kose mane ima ingeso zose no muri rwiherera umugabo akamwirinza akamukurikira yaraba data we yamenye ko amazi yarenze inkombe igikomwe komba koko cyararobye menya cyararobye cyarobeye murinzi no muri rwe yewe akira muze kwifasha muze kwifasha yarabada baze kwifasha Michel yumvise mu rwerero hari abantu bavuze induru yaguye yari yasinze nyinshi cyane urabizi abarusiya baranywa ntibasubizwemo mu rusiya akazi wari uguhanutse Yes, thank you. murakoze Should we go home? Please, Billy. Don't be rude to James. It's not Billy's kind of restaurant. biri menya hari aya maresitora atayakunda rwose umwana niwe watuganganiriza we wari ugiye mu rwerero rujyanye n'umurinzi I can't drive you. umva ntabwo twarira ijoro I'm home nzagutwara on Friday. kwa gatanu sawa asigaye tumuha ko ku ruhande bwabo n'ibita bwa John nyakwa John It's about to come to the end of your mission. misiyo yawe irasa nayo igiye Thank kurangira you for guarding the show. warakoze kurinda Michel hanyuma kandi murabe mu minsi mike uraza gusubiye Beijing ndagusenyera ahubwo ugira ngo nishyirahamwe ryagusenyeho ko atsindwa we bodyguard umukobwa wumvise ko bodyguard agiye gutaha barakwereka bavuye muri restaurant bavuye kwa Myasiro asigaye afatanye na mama Ntuza mama Mapendo Cheza mama Mapendo barimo gutaha Shema mama Mapendo bavuye uyu mukobwa kumbe yumvise ko umurinzi agiye gutaha ko kagiye kugenda niba nakubwiye bayitera neza ukagira ngo afite ijwi ry'urutamatama nirebere atari inama bari ihene ko umukobwa areba cya bodyguard nacyo kirareba ko rwose uwo cyarinda agagiye kumusiga cyana cyarasetse ndumiwe kabisa itaguniriza ari waka mushiki w'icyatsi uramuke nacyo cyari cyakunze umusore ngo agenda nk'intare araka bodyguard
gusuzuma inzu yose buri uko iyo arimo kurya arimo kunywa barimo gusuzuma inzu yose bebe ko nta kibazo gihari. Kumbe kiri inyuma y'igikobwa cyari cyaje yakibonye inyuma ye maze yakibona kimusatira. Kamera zuzuye inzu yose, suzumira kuri ka screen gatoya, komeza kwigira nk'atakibonye. Kumbe yakibonye cyari kije kimusatira arahindagura hindura nkaho yakibuza agiye guhaguruka ngo ajye kurinda cyane kuhemna. Making the rounds? Nari ngiye. What are you doing? Bakora ibiki? Surprise. Ngatanga For me? isaha yanjye ko mfite inditse kandi isaha nazanye nayo iyambare hano. It's automatic. Totally reliable. Like you. No automatic nizazindi ziyishira ku bihe rwose iragukwiye ina nakomereye murakoze ahubwo hanyuma mpiyijya zajya nkwibukiraho nawe uzayinyongera kuri iyi. Yes, good night. Ijoro ryiza. Ijoro ryiza kabisa. Ijoro ryiza kabisa. Ijoro ryiza kabisa. I won't see you once this is over. Tuzabona nizo birangiye. Muramuke kabisa. Muramuke kabisa. Nani mpamvu kabisa. Muramuke kabisa. Ni umusirikare. Muramuke kabisa. Muramuke kabisa. Muramuke kabisa. Sura tamu bimbere. Muramuke kabisa. Sivile tikiburi. Muramuke kabisa. Imitekerereze y'abasivile barisavire kabisa. Muramuke kabisa. Iburi byinshi cyane kabisa. Nta gupindwa kabisa. N'indimi z'abakomando mbadimo nazimenyeho agace. Muramuke kabisa. Chonga neza. Reka mbadirishe kabisa. Indimi z'abakomando abadirisha amatari reka mbadirishe kabisa. Bodyguard defender. Kabgari. Sare dukanya segera umukobwa ikanza mutoza ruko yakinja mu bazara gikobwa mu kirare. Janda ikinazo mu kirare kiragaruka kimwe kuritaho cyamwe kubisaho. No kugitabara. Watewe nande? Bati kumbe cyabikanze kibishaka. Tewe nande? Michelle, what happened? Jaja zabita michembe za pose ufata nakanze kunyondebe za pose. By mistake. Nabikanze nabishaka cyegari uranyishe gusa. John. Karame niyo ba Yohana mwumva? I have something to tell you. Hari icyo nshaka kubwira. I know it's wrong. Ndabizi ko ari bibi. Mva magambo. But I love you. I love you. Yakugutema ego mana yandemye mu gitondo busubuye navutse saa 12 za mu gitondo. Nabwo yaremwe. Me? Yewe. Ibyo ni basivile kabisa. Je ntabwo mu gikomando bajya bitubwira gukunda ntabwo biba mu ikosi kabisa. Ramuke kabisa. Tekera so basivile kweli. I don't know what I want. Reka mbadirishe niba ushaka mbadirisha kabisa. Ibyamubuza gakera none rugugu. Wala. Nda. Eko John wimera nka ba Yohana, wimera nka cyangwa uri matama. Nanga yangu bisembe ry'ibumoso ndaryibuka. Ni mutoyi. Raka. Gikobwa cyageza umugenzi. Urabizi by'isi bibari by'isi. Niyo mpamvu abantu babyazajya mu ijuru gengira kubabwira muzansangayo. Tuvuga ngo muri abiduniya. Abiduniya babara abiduniya. Mugenzi. Uko mubizi by'isi ndareba namwe murebe. Sore wanjye. Baramanura. Nibyo by'isi. Reka datanga bana shenge. Nawakandagira muri 15 areba nta nkweto yambaye. Ndavuga ya misumari. Nakuntu wajya kwambuka. Naronje wajya gusora mutambaye zaga habari mamahwa yana kujomba. Yewe, what? Mwana mutoyi. Sir John. Genda kubwira John. All night.
When something's bothering me, I smoke like a fiend. Jewe iyo hari kirimo kumbabaza mwitabi bishoboka sasa ari wa mwana je nakubonye wababaye mbwira niki cyabaye wapi nabyanze je naza gasuzuguro tango nirizari waka yanza gasuzuguro ko bapfuye avutse twese nakaye gasuzuguro nyine bari kujya kurega mu rukiko ariko jana ukaba mwana sha ibisazo uragenda ugabona n'igisazo gifite ibondo ryacyo yamuze ibondo gice hagati mu maguru naryo ririsha nk'igitafari ya gatafari umwitangire mwana wanje nukabe kananga icyo nabonye ku bana benshi hano abana benshi n'inanga twituje hano abana benshi nibase matama uri se matama twayibona ngo mujyane kwa muganga. Robbery in progress. Rescued 4 hostages and shot the robber. Hari abantu benshi bari barimo kwibwa nyuma ndagenda nabari mboyenye ndica n'umuntu mushuri. Gave me a medal. It was when I first met my wife. Bamaye umudari nibwo nabonye umudamu wanje wa mbere. Reka nkwereke ifoto y'umudamu wanje. Wabonye ifoto ye? That was when we were still together. Aho twatukiri kumwe. Yashingiwe n'undi mugabo mbi kigabo hano yewe kirimo kiramutera inkuru. Abagore bakunda intwari buriya n'umugire ntwari ikintu urukundo rwaraje umunsi abona uburyo urosamo. Yarakubonye aravuga turi yararasa. Ni nka yange yarashijambo muri film. Avugira muri manyeto bigaruka muri televiziyo. Ubwo tarabore ya rero niyo mpamvu kasubize amafoto y'umugore wanje n'umwana wanje. Some guy with a corner office started buying her things, you know. Hanyuma murabizi nari ndi ku kazi ndi mugabara azarinjira atangira gura umudamu wanje utuntu dore ibondo mama shenge ryaciye muri yakeneye akabase kunyangora ije kuryamamo. Abantu bagenda akagira utuda kubera umusuru mwinshi n'amavuka. Umuntu agenda akarya avoka zishoka karenzaho umusuru ngebe ndijuse kweri. Niko tutakasirwa kugira ibibazo nk'ibi. Mwana wanje rero ntuzaba umutwe mwana wanje je nufata amahirwe nafatiye ni hahebe do kuvutse fatebe nigebe maza tararenga inkombo uragenda rwose ukacira umuferege muzima. You're up the same tree. Uri mu giti kimwe, you are up in the same tree. Uri mu giti kimwe nkanjye kabisa. Nanjye mudamu wanje yankunze kubera ko narashiba andi abantu bane byari byafashe n'abatabahe. Chances do you suppose men like us are going to get to be happy? Men like us are going to get to be happy. Ngo abagabo nkatwe bagomba kwishima. Help when it comes to women. Iyo bigeze ku badamu rero ibintu ndabimenya. All I can say icyo nakubwira take your shot. Go and take your shot. Genda ufate uwo muraso wawe. Genda. What about my responsibility? Inshingano zanjye. Sure. Ndabyumva. Would be nice. Inshingano z'abanje. I bet it would be much better than that. Yewe. Don't try and you'll never know. Hey. Niwamenye. It's her. Yewe niwe. She's calling you. Naraguhamagara, she's calling you. Major. Stuck. Ni prejari wasanga kantu kabuto kikanzu. And you know it. Genda yo kikanzu kabimenya genda ni urimo kuguhamagara genda mwana wanje genda. Umbe mu nyubako bari batewe iryo joro. Abumva amasasu. Bagize ngo ni imikino. Abicanyi bacaye benshi noneho. Mugamba aramushaka. Filime. Munyubako. Ukabwa. Batewe. Bicanyi baje. Batari benshi. Wa wundi bice muri umuna we. Uyizi. Igitero. Yiyiziye. Igitero. Baraka nyamunini. Moto. Fight to the Morashi. Another shooter. The Morashi. The fighter. The shooter. Morashi. Baraka. That's just how you looked when you shot my brother. So get ready. Itegure yaciyeho. Yari yiteguye najya batiteguye. Muri magazine ako kanya itana ko kinga. Moto, munyubako. Ararasa. Niba shuta n'umurashi. Shuti n'ukurasa. Shuta n'umurashi. Kirenge umutwe. Darumurashi, the shooter. Darumoto. Bari mu cyezi yazi wari mu mwijima. Ndabarasa shanda bamara. Kirarasira himwa. Shooter. Tarashi, bro. Yekarama yewe. Apu yabyumva. Shooter. Murashi n'intoroshi. Buri uwo yikaraga imbere uwo ni umugenzi ni babandi bita banyakwigendera ngo murabeho banyakwigendera. Ubwo nawe yananyakwigendera. Twahuye ari mu
urugendo apfuye ndeba we nabo baciyeho we niwe washanya bicanye none nabona bagenda bagabanyuka nabagabanya bakoze tu ndamurangiza yewe byaye fata indi toroshi kumburi nawe yari umusirikare muri Red Commandos Commando Rouge nabo muri Thailand nako muri Cambodia yari muri Commando Rouge ni mu Gifaransa kandi koko abantu n'abasirikare babayeho muri Thailand Cambodia nako ndetse habaye na genocide gusa genocide ngo itagivugwa ikozwe n'abakomanda Rouge uyu yari umwe muri bo yewe akira amafaranga uzakomeze uyakine mu rusimbi umva dizi iki kirimo kirapfa kivugura urusimbi ntabwo utaza mu ijoro urabizi ko ntabikora ni amafaranga y'umupfu washyira mu rusimbi I could. I'd bet it myself. That's very good if you can. No, baraganiriye mugenzi uko yarimo kubwira mugenzi we nafata amafaranga yajyane mu rusimbi kubera ko it's man and berry roll mugenzi yari arimo gupfa yewe ntabwo uzajya mu ijoro niba ukivuga iby'urusimbi urimo gupfa abantu twiyana turi mu marembera good. I bet it myself. none bamurashe arimo kumurinda How about signing it with a kiss? wambabarira ukakansinyira ku mutima wenda cyapfuye kimukunda cyari cyaranamwibye n'agafoto nawe icyo yakoze cyari kimwe ariko uzi umuntu uko yemera akagupfira ibyo byakozwe na Yesu gusa n'abarenzi bamwe yewe cyane come on out you cowards mumba bwawe bwari mwe come on out byuka wa nicyo yapenye karabatwe mwana kira mwana nabamura tikirenge yapimye igiti umupfato ngutse nkwa birasa kana barakarashe hey pimye igiti n'umwicanye killer so yuma muze sha mugende bagabo bose arimo arabyosha hari urimo kubitera imibare byaje kana yakarashe ikirenge barimo wa mushiki waka arimo aragafunga igitambara kana gifunze umunwa bicanye bari mu nzu muri nzu umwe yagiye w'icyo yakoze cyari kimwe ibigabo birimo birashaka kana mbere ya TV yarambitse telekomande yayo maze birasa bireba vuba bireba ariko kwakwanya vuba ka televiziyo karaswa na cya kicanye kindi rugabo ko ruhatarira mipango yose rurajyamo ninde wishe muri muna wanje sha cyakandagiye ka page nako kandi katuma page ivuga ka alarm kirakanda kigomba kumenya aho umusore ari barabona yewe bamoto uyu umwicanyi udasanzwe kagwa hasi kiragatora cyegere umukobwa kiva kigakanda umukobwa agira disi ngo ni wa murinzi we iki kigamo n'icyicanyi batumye umukobwa ni umupfu wabandi ureba ukavuga tudore nyakwigendera abantu bagenda akawusanga ni umupfu moving dead bodies ni imirambo igenda ihagaze living dead umupfu ahagaze umukobwa yaraje maze yitanga kuri cyicanya agira ngo ni umurinzi we ni njyewe we kubisa umukobwa kuri hasi umurinzi yari yahageze dore umwotsi cikisha umukobwa n'agasaza aho yabajyanye niwo tutazi abicanyi ni benshi mu nzu barabicanye yabacaniye amatara barangije apayo umva amagambo hano wait wemuretse It's filling with gas. iyi nyubako yuzuye gas hari gas ariko irimo oxygen nayo bari gas ariko iyi ni gas idasanzwe ni carbon dioxide nta oxygen irimo mu nyubako. The windows are all bulletproof. Ibirahure byose ni bulletproof na antibari ni ukuvuga ngo nta mwuka uturuka hanze winjiramo hano yari yafunze inzu yose hanyuma arangije arekura umwuka utari oxygen And the doors are locked. kandi inzugi zirafunze and the doors are locked. Dore umwuka urimo gusohoka urabona ahantu yawufunguriye uyu mwuka usohoka One shot. isasu rimwe gusa one shot isasu rimwe gusa riratuma inyubako iturika ni bya bindi biba muri bya bomboni batekesha bya gas zisanzwe. We're all dead. isasu rimwe gusa riratuma twese dupfa byatumye bakuramo za magazine bapfuye magazine bazikuramo ikikumena amadirishya ko nantibare wamuswawe urankanga Bodyguard. murinzi Me. The battle is always on. iyi ntambara iteka yahozeho ku ruhande rwanjye. The battle was always on. The battle. intambara
The battle. Is that what you think this is? Uratekereza ni intambara. Is that what you think this is? Uracheka ni intambara. This is your execution. This is your execution. Ubu n'ubwicanyi bugiye kukubaho. Ni urupfu rwawe. Dore ibindi bisuka byafashe udutebe buri umwe aragwa. And yours as well. Nawe nuko and yours as well. Hakuno Nyamunini yaravuze abonye avugira. Yumvisha ko nta masasu akora uyu munsi. You killed my best friend. Wishe inshuti yanjye ya mbere nta masasu ndi bukoresha kugukubita. Friend, Inshuti what are you yawe. talking about? Uravuga ibiki wakigoryo? He killed my brother. Uyu mugabo yishe murumuna wanjye wowe uravuga inshuti. You're going to suffer Uyu munsi urababara. long, and then you're going to die. More and then you're going to die. Urababara kurushaho kandi urapfa. Dore wabwire mama shenge ko rero. Agasura ni keza gusa koherereje umugeri. Wumvira mu mugongo ukubise mu nda. Ho! Kishiramo baso tatwita woganda. Abakozi bagiye kuri boss. Byuma bivayo. Abakozi nta numwe ushaka usora isasu ni ku migeri ni ku byuma. Yaba nagere kanje kubajomba kabisa. Kubera ko hano urekuye akantu karimo umuriro ukabona umukubisi urekuye ikintu kirimo umuriro menya ko muri bupfe kubera ko hano hari oxygen ya gas yasohotse mu cyaro. Nyamunini cyuma bakozi byagabanyije abakozi mugabanyizemo gatsindwa mu boss akeneye ari wenyine ashaka yarya wenyine. Only one of us will stand when this is over. Umwe muri twaraguma ibi birangiye. Attack. I'm the assassin, but you're just a defender. But you are just a defender. Wowe uri umurinzi gusa nani kindi ba bodyguard bari abarinzi gusa nani kindi. Musirikare n'umurinzi. Musirikare na defender filime yitwa Defender do Muchango. Araka bodyguard kuri soldier boy. Kasi yababanye nyinshi. Bana no guhumeka. Tanje kurani kwa guhumeka kuvuga baratambuka izuyama. Jama jole kana mafera bitu bimeza mazobe tupu amafirigo. Bataka nugatati uyu ni defender kusara defender to defend. Defender the attacker the primo. Hey Araka defender para defending kana bwereza iki cyamubwiye ngo wa strength to attack na tojwe kwataka aba komando barataka nanye ndataka sha na mimi ndaje cyane giswahili cy'ikinyarwanda na mimi ndaje nuko babanye muki gas ni nyinshi haje akariro gacano baturika kumbe ari sasa mu mazi aya mazi dusanzwe tuzi habari mico bita oxygen wegereye amazi nta mwuka ufite hari byo wagana umwuka cyane nakaba dioxide barwana amazi umusango baraka defender kana muri nzina nakanye gukubita umwatati nanjye naja natatanye gukubitwa subwana batakana nawe watoje kwataka baraka Defender the attacker. Batonyanga bana no guhumeka utuzu ngati ndagukubita Araka defender the attacker defender Muka wabateranya bakaba muka wa nyubakira punza oxygen nabwo ikinjiremo amazi kubera akabarimo oxygen kubera ni namavu bandika H2O H2O niyo mpamvu bagomba kurwanira amazi ko harimo oxygen bakareba ko bahumeka mambara ndagukubita ndayanywa ndagukubita nije uyanywa ahubwo katini baraka napfuye mwuka byaramwe we kubita gicakoshi ndagukubita sha tuze ducyanyoye ntabwo nongera gume napfuye bakanyoye kuri aya mazi mambara baka kumazi uyu yanyoye duceye yagiyeho kiriya gutomera unkubita nyanyoye tu yanyoye duceya baraka nari ngo ugihumeka mu nyubako haba harimo oxygen mu mazi oxygen yapfuye bakanyoye ku mazi uyu yanyoye bakanyoye ku mazi ayasubiraho yarongerayo bakanyoye ku mazi ayafunga ndapfuye bakanyoye ku mazi mama tubona bakanyoye ku mazi tetunga kwa gafera betu bakanyoye ku mazi rekura gafera betu rekura karobine bakanyoye ku mazi rekura karobine kubita ikigabo maze kirahindukira kiyagwamo dore mucango nambara
Biataka ya by the beat. The beaten one wataka bayukubitwa. Munyubako. The munyubako. Takanyaye kumazi. Ndakukubita uno takanyaye kumazi. Ndakukubita. Takanyaye kumazi. Defender. The attacker. Bas cyagwe mu yagomba kurinda. Gifite Bennett kigendana bayonet. Ngo ni bayonet. Cyacuma cy'abasirikare. Cyari komanda ruje wakibonye cyana. Ndaje mutere bayonet. Mu biryo ko bavuga igifaransa cyihari. Bennett is mandishat. Three-sided Bennett. Panya chuma cha marasa. Kita ya jitera defender. Please. Hey. Bondi fight. Bas. Ramagam. Skia. Njoro sha. Icyo ni giswere cyo mu biryo. Njoro ngo ni ngwene. Njo. Kumbe disi wa mudamu mugabo yaraje ngo ashaka kumutunga yarara data we munzu ko namwe ukurimo ntabwo azi ko ari abamazemo amasaha abakire sa abantu buriya nabido y'ubuto yaje yisutsemo banywa n'ubutabakire yaje kurura nabatindi kumbe bibereye hako nivyo babimenyene nibibazo nibyitoniye we yaje nta buto yanyoye yumva nibibazo birenze mubaho mute we ko mubaho nabi wait Michelle, please let her go. Whatever she's paying you, I'll triple it. Sure, ayagwayo sindakuba gatatu. Doka mbere yawe. Over there. Over there. Wishes. Get going! Doka Marisha, wishes. Shot my brother 7 times. Yarashe muri munanyi Oh, yeah. Zirindwi. Cyane. Now it's going to be my turn to shoot. Nijya ukurikira 7 times. Intro zirindwi. 7 times. I have millions. How much will it take? Pita miliyoni ushaka Trade ngaho. off is no good. It's It's meaningless. Sibyo shaka. Unless you want to pay someone to take the first bullet for her. Kereka niba ushaka kwishyura umuntu ugafata isasu rye rya mbere aha tata nagenda byifatira. Come on. Ngwino. Take the bullet. Fata isasu. Sell. Narindwi urafata muri mwe ubwo abo mwishyuriye ndemera. Niba ari by'amasasu nyamwe. Bakiri sabana. Bodyguard. Aremera amasasu ariko warinda murike na cyacuma bamuteye mu rutugu. There you go. Waje, there you go. Do it. Avancez vraiment. D'accord. C'est une différence. Oui, Philips. Gwen. John. Ndimi sizo tuba mahubwo twarazizi. It's almost over. Birasa nawe birangiye. Kabwa cyatse kumupima umugabo wandindi umugore ko kujya gufata. Sasa umugabo bagabo baraje kwari babiri. Mugabo umugabo asubira inyuma. Bodyguard niwe byari. Aren't you prepared to die? Ntabwo wewe witeguye gupfa. No. John. Please, my God. Ntabwo ari kubyakabaye. So, one more bullet then. Irindi sasu rimwe. Niryo ribura. Kabiri n'ijoro umukobwa nawe. Mawe umukobwa agiye yitangiye cya gisore cyane. Nimwinjiramo. Ngombe. Kobwa mugenzi cyajya cyane mwitangiye. Umukire maze arebe neza. Abana umudamu we yibereye cyane ku murinzi kubera ko cyane umurinzi yapfuye amupira igihe kirekire barakimaranye. No. Yewe. Uncle Charlie. Ndi muzima wa mwana we. Please. Ntabwo ari uko byakabaye. Kobwa cyora muririye mugenzi. Amasaha n'iminsi byaragiye biricuma hafi ku mupaka icyo gihe Ubushinwa na Hong Kong byari bitandukanye. Igihugu ari ikindi n'ikindi ari ikindi.
bari baje gushimira mu Bushinwa abazanye wa bodyguard kuva muri Beijing. Hong Kong batanga n'imbunu bodyguard yakoreshaga. Bamuhaye ibintu bimwe mu bimenyetso mugenzi muserengwa nyatari barakwereka mu nzira bajyanwa. Umukire yarazanye umugore we ku mupaka kuko ari umukire wa Ruswa. No mugwiza tunga watwaye wihuza kina muri ginani tumugeraho batari bari muneza umupaka. That's the natural instinct. Yego No mudamu. reason for you to feel guilty. Ninjye usa naho mfite icyaha nta n'icyaha nigeze nkora. Kumbe ku mpaka kwa bodyguard This is from yasana Comrade Chang to Sergeant Lau. Sergeant Lau ibi nimwe mu mpano yohererejwe uwo mwohereje nyari mu modoka hakurya ni ku mupaka kuva muri Hong Kong na Beijing. Get authorization for Chang to stay in Hong Kong. With all your money, you could pull the strings. Faranga yawe nta na kimwe yamara umugabo yagiye umubwira ko amafaranga ntacyo yamara kereka ari kumwe n'umudamu w'igihe kirekire. Uyu nawe rero yakiriye udufaranga mugeze wa bodyguard wo mu Bushinwa. Charlie, this is just between you and me. Ibiri hagati yawe nanjye. It's for your son's education. Ni ukubwa amashuri y'umwana wawe. Okay. Uzakora ibishoboka umwana wawe umwigishe. Ikintu cyo cyohereje amafaranga asubiye iwabo baramurasha ariko ntiyapfa. Yo baba data we icyo ni nyaza akoreza ku note. Zose zikunda urufite. Stop right there. Mwemuretse we. Niba umuntu yarari muri iyo modoka. Muri iyo modoka harimo umuntu umwe twese tutashoboraga kubona. Uyu kwerekana izandiko z'inzira. Nibamwe ramwemereye yaceho. Gusa ageze avuye muri Hong Kong ageze ku ruhande rw'Ubushinwa icyo gihe China na Hong Kong byari bitandukanye. We nta mfite uburenganzira bwo gucaho ntabwo byemewe. Wishes to return to Beijing. Kugira ngo usubire muri Beijing ni ukujya manza akajya kugusinyira dore ntakasha bagutereyemo ubone gucaho kandi ubwo imodoka zirimo ziragenda. He left you this. Yagusigiye ibi ngibi bagiye kugenda wa murinzi yaciyeho mugenzi. Yabaye umugabo atari babagabo gito yanga guhemukira umudamu we n'umugabo we. Yabaye umugabo umugabo koko abagabo usanga bakeya ikidamu cy'umugabo kigenda kigakunda umusore ugasanga atakibabariye. Uruzi ni abagabo bakeya nanjye nyura kubabwira ndimo filime isa nawe mugenzi umukobwa yararebye icyo amusigiye nicyo tutamenye barakwereka arafunguye usanga bake kureba neza kuko yari yamusigiye kagasaka umudamu yari yamuhaye kandi nawe yamusigiye ko yari afite nzabona nkwibukiraho ariko ufite umutima uruwinare yawe nawe ufite uruwinare kabisa yangawe yaranavugishijwe kumbe bodyguard wavuye Beijing yarageze iwabo yari umugabo kuko mbagabo bo kuzabarwa barwanya intambara yemera kwitangira uwo yarindaga abandi mugenzi arabona isasu riza akakubwira aha nimushaka mumuhereze mpaniki nawe nuko kagenzi hakurikiramo prison break uri hanze nacikwe n'undi wese nacikwe nico gihe nako kanya T-Bag turabakunda cyane yeah prison